ahageze eh ni hano se dore ni hano ngaho kode bari vya icyo wawe original ngo se aya rwose buriya nangi mfite amatsiko yo kumuya rwose nawe arigase je ni agararaho buranzawe byinshi kushye Se cada fungo, Alô, oui. Chelo na se uyo kunjese nkomwa kubo ntsanza kinyi ah shirine nagiye butane nose kucyo giye utambiye mu shirine nanye byanungwe nose ona bigenda gute kunenze nyine n'ibihumbi jana ah shiri ibihumbi jana shiri iminota ibiri ndaba nkugezeho iminota ibiri se wabuguye butarugeze hano za Kigali ay shirine nende kimisagara nuko nkunda kwita butare eh okay basi chap gira faster to hajye sondage ah darai show eh nada so zo mushitse rero uyu ni shema nyina kugiraga rewanda ona cyeye rero shema nyine kiti yanyu mazina ya mita bihumbi jana bihumbi jana nje nyamirambo sirabizi na amusa bango bihumbi jana bihumbi jana bihumbi jana niwe nakubwira gani bere bihumbi jana eske tuje turakura niyo mpamvu nari nkwambaga nyine ngo usungure so kugira ngo ubeshye kanze muhamagare twite dushwana akaka turata dushwana nagize iki nazihanganira rwose kwiganze bamatwa nkubise